Bite madam. Ni byiza. Amakuru. Ni meza ko mutuzindukiye. Yo n'umwana yabaye iki? Eh, rekeraho turabikemura. Uzi cyo nshinzwe? Ndakiza harya. Harya nshinzwe. Urumuyobazi. Eh, bivuga ngo banowe udahari. Ako icyo gihe nari ndwaye ariko ntabwo ari cyo kingenze. Uyu ni umuturarwanda nkuko nawe uri umuturarwanda. Turi kumwe. Abahungu bawe nakuziranzerereza ufite. Urumva? Turazishaka none aha. Tubwire icyabaye ko. Reba ukuntu bangiriye umwana. Reba nawe. Tuza turabikemura. Hamagara za sake zawe ngo ni abahungu bazanga. Sake zanjye? Hamagara ariko turabijya mu rubanga. Isake zanjye? Hamagara izo mbobo ngo ni abahungu. Bakoze iki se kandi abana? Uhamagare. Bahamagare bazanga. Kevin! Muze sha, muze! Muze mbereke inshingano mwambwa umwari w'u Rwanda koko Kevin mwanjye gerane ngekera ibigoryi gusa hagaranga hagaranga ni iki kigusanganga bite sha makuru yanyu ni meza ngo mwigize indwanyi zo muri no karitsi muvuge winde burandebe iki uyu muramuzi uyu se nuwahe ndabihakanye uyu muramuzi Oya ntagari umwe ahubwo abo bana bawe na se na izo sake zawe nizo zimba zirateza umutekano mu cyanga mudugudu twubane aba bahungu banye ntagari amasake sha sa amasake ntagari amasake reka nshishe make ariko twumvikane iki kibazo tugikemure urabona ibi si ibirori byatumye nzanga okay ndasobanura gutya abo bahungu bawe baragiye bahura n'umukobwa uyu muturanye umuntu muturanye baramukubise baramukubita tayikimawushi iby'imbere iby'inyuma imyenda bashyira hariya reba ukuntu umwana ameze ndabibona ko umwana yababaye ariko ikibazo mfite ni kimwe aba bahungu banjye kubona ko ari inkoroko nk'uko ari amasake wabivuze aya masake yanjye urabona agiye kuri iyi nkokokazi yanyu itahita ipfa koko reka nkusubize sindi umugabo umwe umudugudu tuwe n'abaturage bangana iki mudugudu sinabimenya kuko niko kazi kawe ni njye ubayobora njyenyine urumva ibyo bitashoboka byo mudugudu noneho aba bahungu banjye koko nimba koko bamukubise reka njye mbibibariza babaze ariko turava bikemutse oya ntago nababariza hanga kuko bagira amasoni reka mbajyane ku ruhande mbabaze ni numva koko ari byo turabahana pe turabahana okay babaze mwitonde mucaka kibazo ko tubitegereza ariko muyo bicemo umva mudashyiramo ruswa muyo bijyemo ukuntu wangira umwana turabikemura umwe mudugu ariko uyu mwana wumva ko atakubiswe n'abandi bantu kuko abanye ndabazi genda sha turava tubikemuye abana banjye ntabwo bajya bakubita umuntu ngo bamuse babaze genda ubabaze noneho ubona ukuntu bamugize minyonyo bubambwira amateka y'abana ariko muyo rwose utuze ushyire umutima hamwe kuva umugabo wanjye abigiye niba koko bari abana bamukubise bakubise umukobwa wanjye muhumura arabica arabica do ndakurahiriye kandi utuze ushyire umutima hamwe gusa nyine mwihanganisha uwo mwana nese wagira gusa icyo nzi cyo nuko turi buve hano bikemutse birakemuka bari abana bawe nta mutima bagira rwose ukuntu bangira umukobwa kevi yiborere oya ntagari uko utagira umutima muzahanga njye njye munsobanurire ni njyewe so narababye ariko nago nabwiye ngo muzananire ndababaza bisubiremo mwakubise uramukobwa bintu ni ukuri ku imana urebye gusubu ntabwo twamukubise mwakubise uramukobwa ntabwo twabikoze rwose si mwebwe mbaza ndakubaza bwa mbere n'ubwa nyuma mwakubise uramukobwa si ibyo ugashemere yamukubise njyewe narindi mpamvu atumukubita sine nagiye wowe wabivuze mwamukubise ugashyi nyine ngo wemere yamukubise mukubise ndabihakanye ntabwo wamukubise ntabwo mwamukubise basi mwambwije ukuri ntabwo mwamukubise yamukubise urushyi nguyu nakubwire wana naho wowe njye namukuruye gusa namukubise nanjye kagome kamwe ahongo bahanjye we yewe umva se akira hita
gusoma hosha ubu ngubu ubaye umugabo rero ubu none nubwo mubaye umugabo kuva nababyara ubu ngubu niko nzanye nishima nkigurira icupa nkavuga ati mfite abana ubu narinze ngo mfite ibicucu ara mu rwanje mwamuzi kubisa kubisa kora jene none yihuse mukora the danger kare babwira impamvu babinshimishije bura kudakubita umukobwa bibyara kamenyera bura mama wanyuze ukuntu uzi kugira ngo anyubahe ndamukwigiriza nkamukanda nkamukubita zamfunira yagira mu mutwe urumva kubera yuko buriya iyo ushatse kuzana ibintu byo kuvangura mwihoreye aragusuzugura arakumenyera hari nubwo gucira nuruvi nimba nicyo kwakuzikose mu bitwara kubise gace wawe ubundi wemeye twa uri kitukaguri banze mumva kusoma mwakose kumukubita mugasiga ibimenyetso ni ikosa mwari mwabona mama wanyu hari n'umuntu n'umwabyuka n'ishyundo twari kumukubita se nk'utuye tuntu byose ndamudiha nkahita ncusha amazi nkana mukandira none ka nguye inkuru neza rero natwe ukuntu byagenze kivara bizi ko ntazi gutera tegeje kuntiritira nyine ibyo nabanje ariko ndetirita biranga byanze angiraho nka mukuru wanjye wari ubizi nawe ugezeho biranga twumva aratubabaje yigize imbambare tumujyana kuri 12 12 nawe niho mwese mu mujyana mfasha asi kuri 12 suko bura 12 najyaga nsohoka nayo nyoko mbaza ngo byanyanza gute akabizi nurushye ariko kubera ko nabaga namwishyuriye ikintu bita fakture ntawapfaga kubimenya cya kintu wenda gikunze mwebwe ikirumba niyo ngari kimwe ni ugusiga ibimenyetso vyose ikintu twakoze se iriya ni isadunda ni isakiri yakaza ahubwo yavugaga iriya ni inkoko kazi twagaba itwaye kubise tukayikubi ndumva ikibazo mufite rero ntacyunje ngo naguze gutereta icyo kibazo ndaje ngikemure naterata bura ndi ruterasi uzi ko buriya nyoko nigeze kumwambura umujenerali yari yaramaze no gukwi wabo mbanze mwumva ko ikintu kijya kubahangana sibyo tujye gusubira hari imbere ukomeze mu bihakane ndabihakanye ukomeze mu bihakane urumva ndabihakanye ikibi nzumva nuko mwakubise umuhungu w'abandi n'abakobwa b'abandi babishinga mujye mubadunda murikunyumva neza turabyumva murabyishimiye kora hano umuhungu wanjye rijya wabyaye tujye kumukubitana none se noneho ntimumenye rero ndi papa wanyu mucanga apfa tukendera mutazamenyera we nandi se mwababyeye mwe nuko nyine kurera bimera ariko mwihangane nyine nimba bakuza amakosa rwose umuyobozi inkuru njye kubahereza sinzi ko iri bubashimisha ariko nk'umubyeyi nanjye wabyaye abana mba numva bimbabaje voka twumve se tuyo nshaka kuvuga umubyeyi wakwihanganye koko urakwangana ni mutuze nakwangana ni ibintu kuri umwana wanjye ibyo bihungu byawe abahungu banjye bararengana ariko nta kinunguye kuko nta gisubizo nari nagejeje kirenze kurengera abahungu ba ariko nyakubaha mudugudu aba bahungu banjye reka mbabaze nawe wumva mwamukubise ndabihakanye wamukubise ndabihakanye mwavuga gute mwavuga iki mutahakana amafuti yanyu ahubwo reka mbabwire muri kubibona murimo murabibona ukuntu bangiriye umwana gusa bamwonye na n'umwuka mfite bamfatanye barankubita uruce rwose reka nze ariko umuyobozi ikintu ndi kuvuga biramutse byanabayeho yaba ari imbambari yabashinzeho nase n'abana kandi imbambari imenye nde bano batuke rwose nk'uko mama wawe wajya nuka rwose wenda mumbabarire sibyo mumbabarire ariko abahungu banjye bararengana turarengana kuko abahungu banjye iyo batakubise umuntu ngo apfe bamutera inda rero abahungu banjye bararengana yesu we nyumvira reka mbabwize ukuri ubu uru rugo ngiye kujya ndusura buri munsi kugira ngo ndebe ko iyo mico yabo yahinduka cyangwa se batongeye gukora amakosa nk'ayo bakoze niba batanu yakoze sibyo mbo nimudahinduka nzabimura muri uyu mudugudu kandi nzabereka ko ari njye ufite ijambo nka mudugudu siko bimeze banyakubaha oye ntabwo mbyemera mubibu ntabwo nabyemera ukuntu njyewe umwana wanjye babamugize gutya ukambwira ngo ngendekere aho ngaho umva uzi imbaraga njye na mutawe mubyara umva ijwi watanze untora nzarirengera ntabwo nabyemera rwose njyewe ariko si imbambare yawe urabona nawe mwitukana muyobo ngaho mwitukana narukemuye mwitukana ubutaha muzamuturitse n'ubu umva mwitukana umva nase n'abana umva mwitukana mwana yuhurira turi kumwe muyobora ukemure rwose sawa kandi mbaga sawa muyobora ni ukuntu uciye muyobora ntabwo nabyumva rwose ngewe umwana wanjye n'ukuntu bamugize nkabona se uruma ntapfa kugendera aho ngaho koko watuje umwana wawe ugize imana aracyari muzima babajyane burigade oya mugira ikintu bikoraho rwose simbyumva ntabwo nabyumva rwose reba ukuntu bamugize bahungu ba
Okay, utaravuga menshi ubuka kana bahungu barangishije mu gitondo cyo kwishyuza mu mutekano. Giruti nange banyica inkoko. Aba bahungu batoza kwajyana iwawe rero ngubwira mugabo. Banutse mu gitondo numvise riranyishe. Nibaza niba barabyaye niba baratorogwe. Ubundi barabyaye. Ambo. Ibibazo birakiyongera. Tsaba babona se njye menya ko ibyana byo bigira amafuti. Ahubwo muravano munanyishije. Madam. Aba bana amafuti bagira nayo ubwo kugwanya isa yubwi wacu. Hehe. Uguraje. Umba mugabo we. Urambandirwe ndarivure. Ma ufuti. If you're not going to die, I'm not going to die.